Vayo muko. Gakobwa tone eshatu z'imbeba. Ako wa mukobwa we, watuza tukiganirira. Tuganira nganira iki n'umuntu nkawe ufite amaguru ameze nk'insinga z'umutaka? Ubwo rero mbabwire mwatugabe mwe, mpereye kuri wowe ufite umutwe wameze w'urufunzo, nawe ufite uburebure nk'ubw'ingamiye, ntihazagire akantu kongera kuntesha umutwe. Ariko sha. Kugira ngo nkwemeze ngiye ko nanarenze, njyewe ndi engineer, ngiye gutereta uriya mukobwa mwemeze. Urumva wadebewe? Ariko tuza gakeya nkubaze shahu. Ubu aka kanya uhagaze nk'isafuriya yatobotse munsi. Ubu urumva yuko uriya mwana uhagaze kuri iyo uteye neza, urabona wamwiyongoza uhereye. Ako aho ngaho ni ukubibona bikuriye ubu ubusa gusa, nta kintu na kimwe bifite mu mutwe, ari la tête vide gusa. Hagarara hano nkwereke wowe, hagarara hano nkwereke. None ngiye kukwereka, urumva ngiye kumuguteretana kugira ngo ubone ko ndi sérieux. Ngiye mushyira mutereke mu kanya, urabona nanamutambikanye yo gusibye no kumutereta we. Yagize ati ngo imikira ari umutereta. Ndamutambikana usibye no kumutereta ahubwo. Umutambikana se ni urubaho uraba ugiye gushyira ku nzu. Hagati ye ngiye kumwihagarikaho gakeya tuvugana abiri. Naje kuvugana abiri njyewe, hagarara hamwe, reka nze nkwemeze. Reka ye. Umva ye muko. Gakobwa tone eshatu z'imbeba. Ako wa mukobwa we, watuza tukiganirira. Tuganira nganira iki n'umuntu nkawe ufite amaguru ameze nk'insinga z'umutaka? Ako sister, urankatiye koko? Ntabwo ukatira se, nakundana n'umuntu nkawe ufite agatuza kameze nk'ak'inuma y'intungura? Umva sha, tuza gakeya, ujye ureka kuvugana n'imbirigi nk'izi ngizi. Ujye uvugana n'abantu bari smart nkatwe, urumva bahagaze byose. Hose ikisima ufite uburebure bumeze nk'ubwa nyina barazana. Okay, sawa, mufite mwese gahunda yo kuntereta, sibyo? Cyane. Nihagira unyereka 5 mu mufuka wiwe. Turashize. Ereke senyisi, umukobwa arimo arakubwira. Ugize ngo? Erekana senyisi, aba ari kukubwira. Uramutse ubuze senyisi waba uri n'ikigoryi. Aho we yanyereka. Turashize. Ngo? Ngororero. Ni wowe babwira sha, niwe uhagaze neza ku gakote keza ku nkweto wagira ngo ijya gushyingura imbwa. Erekana 500 tereta umwana yagukunze. Have wakagabo, njye ntabwo nakundana na nyiramahoro. Gahurizwe na rubanda bakagucamo kabiri wa mucuho. Kurakaye urambaza iki wa macuriwe? Urakaye uramubaza iki wa macuriwe? Ni wowe barimo babaza yuko aka kanya uhise ugira umujinya nk'uw'incira icitsemo gatandatu. Uramubaza iki? Ubwo rero mbabwire mwatugabe mwe, mpereye kuri wowe ufite umutwe wameze w'urufunzo, nawe ufite uburebure nk'ubw'ingamiye, ntihazagire akantu kongera kuntesha umutwe. Ariko sha. Urafata. Reka mbwire satani. Reka mbwire muze we. Reka mbwire. Bariya bashenzi rero nkabatuburira gute? Inzara yishe ingegera, nta kintu mfite cyo kurya, bafite akabage na telefone. Biriya bintu ngiye gupanga uburyo ki nabitsindira. Reka nze nkwereke. I don't want peace. I want problems. Bite se bro? Dutoragura ibyo dutaye. Ndi kuvuga kugusuhuza. Suza ni ibiki se kandi? Ndi kuvuga gusuhuzanya gutya. Ubu utasiga sida sha. Izi nyana z'imbwa ndazituburira gutera ko mbona zifite utugambo tumeze nk'utw'amasandi yaretse mu kivumu cyo kwa Nonsiyata? Ehe, reka nkwereke, nze nubeshye ko hari epfo hari umugabo wasinze. Urimo satani.